wagize ikibazo badutwikiye amazu batunyaza ibintu byose twahahunze turi amaserere tahuza udufite turi gutyo batwikiye abagabo bane abagore bane twari kumwe nanje babajanye amateka na n'ubuti baranabica bafite kubatesa izo nizo ngorane twahunze batunyaza inka batutwikira amazu baratwirukana mu mihana twese turahunga twashika mu hana bakatwirukana twashika mu wundi bakatwirukana uko niko bagenda batunyaga n'ibintu dufite kugeza tugeza hakundundu n'ibindi tuye kwenda tutamu nzira ejo nahuye n'intambara mpura n'abantu bafite imbunda barankubita bamena n'ingoma banyaga n'amafaranga yose intambara zaradusenyeye twari dutuye mu bijombo abantu bose barahunze muri iri ringa ritambutse none turaje turahunze kuturangara ntacyo dufite na kimwe umuntu wese yabuze uko nuko agira